Mukobwa nzamutsindira naruhisha yanduhije pe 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 pe. Ikibasumba gisumba abandi kumatuta pe. Uri hehe se? Ndimo gusange se? Ndaje. Chérie. Aye. Usigaye wiwe. Ese mana, reka mba nambaye ko nta n'ikintu mbikureba wadaji we. Jesus Lord. Wagize n'ubona duhagararanye umeze gutya. Urabona ndi umujura se? Hari n'inshishi ziri kugutaha. Aho zintashye ni kubera zinkunda. Siyagukunda. None se wowe se bimeze gute se? Mbona usigaye ukora muri Wabibonye? muri bikima Toyota. Toyota. Eh? Ntabyo wari uzi? Ariko sha usigaye wambaye neza vraiment. Ndatwika abantu. Ntabwo twika, ahubwo njye mugira nkurusha gutwika. Reba sitire mpamagazeho wowe hawa deshire bodaboda isogisi. Urabibona ariko? Eh? Noneho uyu mugabo wanjye noneho nzamugira uti sha ndi kubona tutakundana kabisa. You know what I need to tell you? Utankunze namenya ko ntari umushisha. Funke. Urumva? Abashi se ngiye nkundana n'abashi. Namenya ko utari njyewe, nta mukobwa uzi uncika. Warumva? Warumva? Ayé mi tèmi bá mi. Uraje ngo uri umukobwa mwiza ne. Gusa ubwo rero ugiye kwibasa ngo uri umukobwa mwiza kurusha abandi bose mu mujyi wa You know Kigali. you can be prosecuted for that. Barankurikiye. Nyine na impamvu narebye nabonaga ufite agasura keza, mbona nagukunda, ariko ubu ngubu nsigaye naraguhaze rwose, nsigaye mbona. You will move out of this house. Kandi si yo sate yateretse. Bite sha murumuna? Njye. Dore rero ka gakobwa nari narakunze nari nje kukwereka da. Ubundi se wowe wahigiye? Ari mu rugo mu turimo. Muturimo? Ariko igihe mbona gusigira imirimo guturuka mu gitondo kugeza saa saba n'igice utararangiza imirimo, igihe nakubwiye ngo duhurire ku muhanda nze nkukwereke wa mukobwa, nta soni uba ufite ubundi? Nanjye ndikugenda nari ndi kuganira na sheri wanjye. Waba ni uwese. Umva muvemo. Njye ntabwo ndi umukobwa ukundana nawe. Kubera iki se utankunda? Apostle will hear of this. Kubera iki utankunda ra? Na murumuna wawe abyumva. Kubera icyo utakunda mukuru wanjye? Ntase uraje wipasa muremure ni uko natamushaka. Ariko urabona ukuntu aba ahagaze. Ababona muba muri Uvatega amatwi mukobwa, ugomba kunkunda. Niba utankunda uve muri ugende. Ariko buriya Hari n'abandi bantu bankunda. Funke. Uzabashake nyine. Ngewe ikibazo ni uko wari unyirukankaho nimba ubona. Birakureba ibyo. Kareba. Birakureba, kareba ibaye nawe washyana wambwa akazi. Urabona ngo Jesus udakunda. Lord. Akase ko gaturutse kaza he? Nimba aho mvuye. Uri uwaheze. Ese si mukuru wanjye? Mukuru wawe afuni nta mujya wajya, mwese muri kimwe. Amaze mwebwe se. Mwebwe se. Ariko urabona ko turi abasore b'ijyangwa. Tuba twifunze. Ubwo se Mwifunze bukwasi tuba turi. Ubwo se reba ukuntu uba umeze, reba. Itonde. Ubwo se uri umusore w'icyangwe? Hari undi musore mwagize mubona wambaye gutya se? Wowe ubwo se ubwo wowe uri umusore? Ntari umusore, urabona Cyangwa uri gutya. akaga kawe? Urenze n'abandi. Ahubwo Umva wowe. ngo nawe uravuga. Ahubwo wowe reka baze nkubwire, wowe ndabona wowe n'uyu mwaberana, ni mwebwe mwanaberana wowe. Ushaka kubashingira rero. Nk'abashinja bose bareshya nk'ifuni hamwe, bose ni kimwe. Yewe. Bose si kimwe. Reba da we, kubera nawe uri gasongo wagira ngo umeze nka kabi. Se n'uyu nguyu ni we? Ibi bintuze mu bya bindi bashanguruza ni ibiki burya se? Ndana none rero baraje wipata sinagukunda ngo ni. Ntiyagukunda Ubundi nyine. Ntabwo wigira yagukunda. nk'abakobwa. Yego, Nigize reba. nk'abakobwa Undi sicyo se bikureba. undi se mukuru Urabona wa nta reka bwanwa mubaze afite uri kubona uyu nguyu ari umuhungu cyangwa ubundi iyo wagiye gukundira abanza ukareba ubu si uyu ni umusore? Ariko ubundi wa mwana uri seri. Akaga kayo ntabwo. Uri seri kandi ubu nagushoka. Mushote. Mwantwara iki se bakubise? Papa wanjye yize karate we. Umva. Ewe Umva. we. Gumana ubwiza bwawe, nawe ugumane na murumuna wawe. Nawe gumana ubushake bwawe bwo kwigira nk'umukobwa. Reka nigendere bashi. Reka twigendere. Uzashaka Bye, bye. murumuna wanjye ngana twigendere. Mugenzi. Uzashaka n'abandi. Mugende mwasinzi. Twigendere. Buriya bukobwa se bwigize ikintu ngo ni ubukobwa buzima, ubukobwa se bubi kubera ngo bufite ngo. wamwibeshyeho ngo ni mubi, ngo ntabwo ari mwiza. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Abakobwa Ọlọ́run. b'iki gihe murabenga cyane. Uriya musore ni mwiza, ahubwo we sinzi kumeza haha. Hey!